ibintu byongeye gukaza umurego hagati ya bifu ya Bruce Melody ndetse n'uwo bita Tiger B. Dore ngo uwo bita Meddy ngaraza akahita abyitambikamo akabereka yuko ari umwe mu ba mbere, kandi unitegereje neza ubona yuko Meddy ibikorwa yakoze bigaragara, ndetse urebye Meddy unitegereje ibikorwa akora we biragaragara, nawe wabihakana yuko urebye ku rubuga rwa YouTube Meddy afite abasubscribers miliyoni hafi na 400 n'ibihumbi 432. Unitegereje ubona yuko Meddy ahagaze neza kabisa, n'umwe mu bahagaze neza ku rubuga rwa YouTube mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no muri Afurika kabisa mu bahanzi. Unarebye Meddy umuntu waburusha abasabu ndetse ni Israel Mbonye niwe ufite abasubscribers miliyoni 2 basaga n'ibihumbi 15 kabisa, naho abandi bose Meddy arabasumbya kabisa. Kandi unarebye Meddy indirimbo ye niyo ifite views nyinshi mu basitari ndetse no muri rusange abantu bose bakoresha urubuga rwa YouTube mu gihugu cyacu cy'u Rwanda niwe ufite views benshi. Meddy yuko afite indirimbo ifite views miliyoni 60, miliyoni 134 kabisa. Nitegereje aho views ni benshi, abantu niyo ndirimbo Mondi bayita Injo kabisa, kandi Injo yarahitinze gwagwane. Urebye Meddy nagasanzwe, Meddy ntago bagomba kumugereranya n'abo bana bamwe ngo ni 001 abandi ne batayiga. Witegereje n'abana kuri Meddy kabisa. Amakuru ahari rero bita Meddy yaje kwandika ku rubuga rwe rwa Instagram ashatse guserereza abo bagabo kabisa. Yanditse avuga ati avuga ati 001 mbanje kubasuza ndetse na Tiger B, mwiyita ba mbere, mwiyita bise, mwiyita iki, ariko umuntu wa mbere arahari kabisa, ndetse avuga yuko ari wo wa mbere kabisa, akanikurikira. Abantu mutagubwa kudukurikirana hano kwa Mr Karimagezi TV Rwanda niho amakuru anyura yisesuye avuga ku byamamare ndetse mu rubuga rw'imikino kabisa, byose birahaca. Ikintu nakubwira cyo kandi subscribe nimba twishimiye kabisa, ufungure n'inzogera kugira ngo amakuru najya gucika kabisa, yuko buri time buri saha hano kwa Karimagezi Comedy amakuru ahari kabisa. Buri munsi buri turaza hano tukarya show, nkomeza mabyaki abantu bari guhomba kabisa. Nimba wowe utari wakora subscribe gira nawe uyikande kabisa, kugira ngo ibintu bigende neza gasanuko. kandi ni Karimagezi mwe muri kumwe mbo kabisa. Ukeneye kwamamaza ni ya yindi, n'amahoro muri rusange, duhurire mu bindi biganiro bitandukanye kabisa.